tugiye kumukorera surprise. Uyu munsi twifashishije umuntu uri kudukorera amashusho. Aya ari inyuma ya kamera. Twamubwiye gahunda zose tugiye agiye gutungura girlfriend we amuhe gift. Okay. Imodoka. Haya muri Zoxo Entertainment kubantu mwese mukoresha social media igisubizo cyabonetse kubazifite zikiri hasi nicyo gihe mureke kwiheba ngo zanze kurenga umutaro ikindi kandi kubantu mwese mwashatse izo mugura mukaziba twabibutse ikindi brand turazamamaza ibintu bikagenda neza sicyo gusa ikindi dutanga inama ku gukoresha social media tukanabigisha kuzibyaza umusaruro ku buryo bufatika byose bisaba umate n'imbaraga ikindi ku bantu bakora ibijyanye na cinema music n'ibindi bijyanye na videograph tubahuza n'abahanzi bakomeye cyangwa management imeze neza ikindi kandi tubafasha kubona visa nka green card ndetse n'ibindi bijyanye nabyo nko kubona ticket y'indege naho gutura mugeziyo kuko dukora na company ya wahurandi plain company ishinzwe kwita kubimukira sibyo gusa zimwe muri service dutanga harimo YouTube subscribe viewers Facebook TikTok Instagram Twitter n'izindi zose ni follower views na like no kubafite ama channel ama account kubisubwa byose ariko bakaba barabuze aho bayabona byarabacanze ikaze iwacu tufashe kubigeraho tukabakura verify account from Google ikindi dutanga service na Google AdSense tugafasha account tukazihuza na konti za bank ikindi tubafasha kubona cyo kwandikisha konti zanyu muri RDB Rwanda Development Board sibyo gusa muri Zoxo Entertainment tubafite serivisi nka photograph personalization invitation design service card design design book flyer design editing image and video logo design and banner design kandi tubafite imito zigizweho z'ubwoko bwose ku giciro cyiza
kubindi bisobanuro waduhamagara kuri 0794 46 31 17 cyangwa se 0785 557 cyangwa ukadusura ku rubuga rwacu arizo www.zoxentertainment.net cyangwa se kuri Facebook ukatwandikira ni Zoxa Pro cyangwa kuri YouTube ni Zoxo Media TV. Zoxo Entertainment igisubizo kirambye iterambere kuri wowe.